Muraho neza nshuti zacu, amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Turagarutse rero nk'uko mubimenyereye, Ladies TV Show One. Tuje tubasuhuza, tubifuriza amahoro y'Imana, tunabashimira urukundo rwanyu. Hari abantu batugaragarije ko badukunda kandi natwe turabakunda, ni ukuri nta Many, many, buryarya. many people. Many, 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 many Reka rero na Sandrine Many people abasuhuze. love you. Love, lovers. Lovers. Turavuga. Ubwenge ntabwo mfite. Ntabwo tuzi Icyongereza pe. Twize Igifaransa, je nize Igifaransa, ntabwo nize mu Cyongereza. Inshuti zanjye, turabasuhuje kandi rwose turabakunda, dukomeje kubifuriza ibihe byiza, muzagire umwaka mushya muhire, Noheli nziza, Mana mukomeze mwenjoyinge, kandi ni ukuri turabakunda cyane. Noneho ni Sandrine wanyu, murabizi. Uyu munsi twaje turi abandi. Ntukatumye. Uyu munsi naje, dore umugozi kambaburaya, mwayibonye umugozi. Uyu munsi hari umukino nshaka gukinisha Mama Mugisha. Hano hari ifoke yiwe, hano hari iyanjye. Tugiye kurya, sibyo? Banza Tugiye nira kurya. kuntu. Tugiye kurya. Njyewe mbikunda biriho. Kurya. Mbikunda biriho umunyu. Uzi kurya? Kurya no kurya. Umva, we ntabwo wize mu Rwanda, twajyaga twiga ibihekane, rya, kurya no kurya, byo byabaga byanditse ngo kurya no kuryama bitera ubuzima bwiza, ukumva umwana yaje ngo kurya no kuryama bitera ubuzima bwiza. Ubwo yabaga avuye hehe? Tubihorere. Noneho Iri iyi ni iwacu. isahani iri imbere yacu, sibyo? Dore hariho ibyo kurya ariko ni bikeya, ni ubwanza. Hari igi. Iri ni igi, ni ubwanza. Iri gi tugiye kureba umuntu w'igisambo. Oya, ntabwo ari ubusambo, ni umunyamahirwe rata. Impamvu Sandrine nawe Tugiye nta guhera cyizere yifitiye, irinda rirya, ahubwo banshirire hakunyu. Noneho reka nze maze nkwereke. Ntabwo nakwizera pe, mama Mugisi, nkubeshya, zana hano, ntabwo Nyizera nkwizera. sha. Eh, karaka. Ariko nturimeneremo ijisho. Ntari kumbona we, cameraman. Ndaririye mwene mukamisha. Ntabyo urya, ntabyo urya. Igi rirampumurira nubwo ndwaye giripe, ariko riri kumpumurira. Mundebere Banyarwanda. Ubuse Banyarwanda, nyakumusutse. Banyarwandakazi, mundebere. Nawe uranzirika se? None se jye biragenda gute? Ngaho nzirika cyangwa unyizere. Ndakwizeye, ariko nurirya uraba Sha wanyu. Ntabwo na nta mana we, reka nze nizirike. Ariko ari kunzirika mfite ifoke, nase ndagira intambara yo gushaka ibyo nshaka Njyewe se n'ifoke. Ndayifite. Ndo ndabona utuntu tw'utunyenyeri. Ndayishaka aho nayirambitse. Akira sha, ndumva imirabyo mu maso. Gusuye kuba wahamenya. Ni ukuri ko Imana ndakorakoye. Okay, noneho rero Umubyeyi ngo arakora. Turatangiye. Uretse se nyine bw'abanyamagambo, turi kumva induru yabaye ku isahani. Ari ndo nshaka. Umve, tugiye kurya Noheli. Noheli nziza Abanyarwanda, muzagire Tugiye mwese kurya na bonane. Bonane. Tugiye kureba umuntu w'umunyamahirwe, sibyo? Aracyipfutse ra? Sha, nyizera gake. Eh, ntabwo arapfutse. Nyizera. Noneho Ese yo Tugiye. kudondanga. Ni kubumvisha. Rero araririye. Noneho tugiye gushaka igi riri kuri iyi sahani. Se ko ndi kuhabona? Sure. Dore nk'ubu ndijombye. Njye ndumva ndi guhera umwuka. Ese we ko naziritse amaso nkaba ndi kubabara mu mutima? Ngende ubu ndabona utuntu tw'utunyenyeri Ni tugiye. ukuri nanjye ndi kutubona. Urukora urwo tuzi. Okay, noneho rero ngaho nimusifure, tugiye kurya, tugiye kureba umuntu. Cyuzuzo Ese twese aradusifurira. turabikorera rimwe? Cyuzu nk'umukobwa mwiza, urabona atariho anyibarata. Ndakwibye hehe se? Nari nanatangira. Ngaho twagiye noneho, one, two, three. Ah, apana gukoresha amaboko Sha, yari Akunda rifite. Vugisha ukuri. Rekera. Oya, shyira hasi, ntabwo mbyemera. Eh, Narijyanye. Oya, wimbeshye. Are you sure? Sha, mwambwiye waririye se koko? Ndarifite chérie. Ririhe se? Hano ku ifoke. Arabeshya. Twagiye. Ese we, cameraman irihe? Mamugisha, ukundi kuboko kuri ndagufata. Oya, uretse Ndi kukwiba se naririye? Uransekesha. Uretse ntiga. Ariko we, babanza ryaguye. Ahari barijyanye. Ahari byuzu sha, ntari gihari mani, dupfukure tubanze turishake. Waririye, ariko yaririye ra. Ndarifite shu, ngo arebe umuntu urita hasi. Azana n'ubu. Baza Cyuzuzo sérieux. Sha, ntaryo mani, murika hano Cyuzu mani, murika nyine sha, wasanye. Namurike, mumurike. Yapfukuye sha, ariko se ese uragira ngo bigende gute wa? None se byanapfutse bye no munwa, noneho ntabwo bapfutse amaso. Wabuze aho bapfutse urira se? n'umunwa, yego. Sha, mani, Nubwo umuntu arirya Riri heze. apfutse. Zana turigabane, shyira hasi tugabane ariko. Amahirwe ni ay'umuntu ku giti Mva cye, nkubwire, chérie. Ntabwo mbyemera, urampuguje. Gute se? None se Cyuzuzo niwe riri mugabo. hehe? Nta no kwivoma. Waritoye. Yego nyenda, oya. Ngiye kwipfukura. Dupfukure turebe. Are you sure? Serious. Zana nkoreho gake gake. Uretse dupfukure, reba ukuntu nakajombye neza, yashaka umwana avukanye urubuto. Ntabwo waba umunyamahirwe kundusha bigeze aho we. Uzi ukuntu byagenze? Najombye. Wapfukuye. Oya, c'est vrai, nguriya Cyuzuzo, najombye numva ngonze ikintu, mpita ngabanya urusaku. Nyine twumva ukuntu wabigenje, nkaho unyereka ukuntu wabigenje turi kureba. Yeah. Oya, gira hano nkwereke. Sha, uzi ko wampfutse nka numva ubwira Urarirya kabiri. rwenyine Gutyo. Mani, maze nke tukarigabana basi. Cyetse. N'ukuntu narikobokewe uguha kunyu. Ndamakunyu, ntabwo twarisu, ntabwo uyu mukino twawusubiramo, uyu warangiye. Okay, ndatsinze. Arayamanitse. Nkora Ndaririye. iki? Rero wa Mukamira. Nanze nuko tugabana, usanzemo agakoko nk'ubwo. Nahita nkarya n'amababa n'amajanja. Yahiye se ahubwo? Yahiye shu, ntabwo ndagasambura ata mama yarambujije, mama wanjye yarambwiye ngo akantu kabe gato kabe Ababyeyi kanini. bararya mu bakwe. Abantu baragasa mu gihe ufite chérie, ngo bamwe ngo sinjye mu bakazana. Turye imyaka 1000, turarya gato gato. Iyi ni Noheli. Iyi Noheli y'abamama mbese, kano kari akantu karagaciyemo. Sha, Twagira ngo dupime turebe ufite amahirwe kurusha. Muri make urayanduye. Kuri uyu munsi ndagutsinze. Bizagenda gute? Ahubwo njye igitambaro nanakibuze, wowe wiziguye kima ubasha kuhagera, rero ntabwo nahagera. Yandibashije. Hanyuma se? Game irakomeje. Mutahe. Oya sha, ndakubujije. Turabasezereye, mutahe. Mwe muretse, mwe mugumya bane, tuve ku meza. Ahawe washonje, utumye nseka. Sanze tugiye gukina undi mukino. Uwuheze? Ngiye abana banjye bamukaza, wihangane. Wihangane. Tugiye gukina indi game, ubu ngubu birarangiye. Kwandurura. Sandrine, twagiye. Ugiye kunywesha amazi muri iyi Sanze ukore. Inkorora ndwaye. Unywa amazi birashira. Baba we, n'ukuntu ndwaye, mfite inkorora. Uretse si urwaye, dogiteri qualifié dans tous les métiers rumashana akira, mfashe. Nambare? Oh, ah. Fatira hano, izi ni ga nk'uko iyi game imeze. Sibyo? Aya mazi ni ayawe, nanjye aya ni ayanjye, birangana. Nanywesha amazi mu mbeho pe. Bavandi, Urafata ndarwaye inkorora umva. n'ibicurane, nanywesha amazi. Turafata kano gaheha, ujye uvoma ariya mazi yawe ushyiramo hano, wiyancireho gusa. Wajya afata kano gaheha, akurure ashyire, agaruke avome. Hanyuma? Hanyuma nyine turatanguranwa kumaramo ariya mazi dushyira hano. Ndananiwe. Ni utsindwa, uri butsindwe arabyinira abakunzi bacu, niba uri busirimbe, niba uri bubyine igishakamba. Niba uri bubyine injyaruwa, injyaruwa urayizi? Injyaruwa urayizi, Sandrine? Kumva nta bwenge mfite. Sha, bushyiremo. Aka kantu ko wiki? Urafata kano gaheha ntangire se. Wese unyibutsa story umuntu yigeze kuduha ngo okay, maze igihe narayumvise, ahari namwe mwayumviseho, mbabarira, reka nyivugeho gatoya. Mbwira. Umuntu yagiye ku kiyaga, lake nini cyane. Ahageze, yari umuntu w'umuhanga cyane, w'umunyabwenge bwinshi cyane. Arangije Yarabufite. Arebye yarabufite bwinshi, akazajya yibaza ngo ariko koko Imana bibaho? Uri kumva? Noneho mbese ni umufilozofe, yahoraga yibaza ngo Imana koko ibaho cyangwa ni amagambo? Noneho abikora atembera, yitembereza ahantu kuri lake. Ahageze rero ahasanga akana gatoya k'imyaka 3. Akana gafite agafuniko k'ikaramu manshera, kagafata agafuniko k'ikaramu, kakajya mu ruzi, muri iyo lake, akadaha, yacukuye akobo ku ruhande, agasukamo. Buriya nta kintu kitagira impamvu, mama. Akadaha agasukamo, akadaha agasukamo. So, noneho wa mugabo aramwitegereza, abona umwana yataganganye. Arangije aramubaza ati: "Se petit, bite?" Ati: "Ni byiza, uri mu biki?" Ngo: "Nimo ndavoma ino nyanja yose nyishyire muri aka kobo nacukuye." Wa mugabo aramubwira ngo: "Uri kumva ibintu uri gutekereza bishoboka? Ni gute ushobora gufata inyanja ingana gutya, sibyo, utabasha kurebesha amaso yawe ngo irangire, ukayidaha n'ako gafuniko ufite, noneho igashirira muri kariya kobo wacukuye? Urumva ibyo bintu koko bishoboka?" Wa mwana usigaye yamushubije, yahise arekera kuvoma, ahita amubwira ngo: "Nk'uko ubonye iriya nyanja ntayidahisha kano gafuniko ngo nyishire hehe muri kano kobo, niko ubwonko bwawe ari buto cyane kwibaza nimba Imana ibaho cyangwa itabaho. Ni gute ubona ibintu Imana ikora, ibintu byose byaremwe, biriho, wowe ubwawe waremwe nawe? Kuki uri gufata agatwe kawe kangana gutyo, sibyo, ukumva ko washaka gutekereza ku bumana, sibyo? Uri kumva icyo kintu?" Ni hatari. Nubwo wenda Imana irahari. ari ibintu wenda bihabanye mvuze, ariko mu by'ukuri ni ibintu nawe umbwiye, ariko nabyo birashoboka. Byo birashoboka. Nabyo birashoboka. Uri bubyine? Iyo mbyina? Ubyina iki? Ndabyina weransone, ndabyina inkongoma. None se nabyina iki? Ndabyina Uvira tombe. Biratombe. Biracyari tombe jusqu'à maintenant, ntabwo birahinduka. Uratangura se? Cyangwa igihe Watsindwa cyose gute? Ndangiriza, nta kibazo. Oya, ubu ninyamaramo cyangwa ukayamaramo, ndahita njya hariya mbyine. Cyangwa njya no mazi, ntabwo twayamara bitewe n'ukuntu ndi. Noneho ushaka kuva inyanja ari tugire ngari. Vuba vuba, ariko basi uranyemerera nterure? Oya. Byunamye kuriya mani, kunama biramvuna. Nibyo nshaka kugira ngo nyine wowe byihorere, igihe ushoboye kunama ndahe, hanyuma wowe urabyina. Nkange. Ubyine. Ndabyina iyo ndirimbo. Uvira tombe. Twagiye. Wane turisi ngo hano iki? Kandi turisi. Mburenze chéri, ndacyaseka. Umva, uranyishura inkwi zanjye nari nunamye. Wintanga ahubwo se mbwira, atacyuzuye bunamye hano uratubona? Yego, ntari bikomeye. Ubu siga nticumutse. Iyo ga irizeye, twagiye. Ese kuri kunsikamira? Ese kutangiye kumbangamira? Mundebere mwese. Mwese ko yanyoye mwana. Nose ndi kuyanywa, agiyemo dukeya. Urara atari kunjana rata, egera wese. Hano uburetse bwataka hano gihe nanjye kino cyo kiranje na chéri. Kigize neza se, gira gutya, ikibazo ufite ni ikihe? Tukingirije Cyuzuzo. Cyuzuzo aratureba. Okay. Ahubwo njye nshyize kure. Arayanyoye, yamazemo. Ni izina ry'Imana wayanyoye, chéri, ntabwo nabye. Arakoze. Sandrine. Waba unyibye pe, ntabwo na bino bintu Muri juru ntayo ndi kunywa. None se gute ushyiramo agaheha? Agaheha ari utuntu ukayobora. None se njyangana nawe? None se kuki ntabwo kuyabika mu matama birimo? Wowe urayabika mu matama? None bayabika he? Aho nyabika ntihakureba. Kigaze. Haguruka ubyine. Nashoje. Ukonjesheje. Oya, nagutanze pe. Biri sérieux, ndagutanze. Wapi? Cyuzuzo, Oya, avugisha n'izina ukuri. ry'Imana, haguruka Aho ubyine. ntabwo mbyina. Gute se? Gute? Haguruka rwose, ntabwo mbyemeye. Nabyina iki? Gute se? Umva nkubwire ukuntu byagiye. Iki se? Oya. Natanguye mubibonye sandine ntanjye. Ni ukuri ko Imana, ntabwo nkwibye. Nkwibye se? Banze reke nduhuke, ibintu turabisubira. Nkwibye se? Ayo umenye Haguruka, byose. kiravuga ngo- Banza reba ayo Ukuntu umenye. ngize ahubwo. Ntabwo yari jyewe. No, ni wowe wapfunaguye. Sandrine yishe umukino. No, ntawe nishe. Haguruka. Ni wowe ubyina. Reka reka. Mvata nkubwire. Oya. Ntacyo umbwira. Yapfunditse umugore. Yapfunditse nyine. Haguruka ubyine ahubwo, byarangiye. Harya twavuze ko abyina iyihe mwana? Urabyina iyihe? Inyarwanda? No, ntabwo irimo. Reba iyindi. Reba indi njyana, man. Njyaruwa. Ntaribi. Njyaruwa se ndayizi. Yishakisha. Mbyine igisirimba. Niyo ushaka. Gishyiremo rero. Tangire ndirimbire. Njyaruwa gera ari kukuririmbira bavuga ngo nzururu. Eh, rimba nzu. Oya, sinabyina, naririmba, ntabwo nzi kuyibyina. Yari Zana iyawe. Telefone yawe iri download, zana hano. Ndiri ku telefone Zana. yanjye iri ku muriro. Nta mungu n'amazi nanyweye. Umva sha. Inkoko iriho iroga mu nda yajya inda. Uriye igi. Nziza. Unyweye N'amazi. amazi. Shaka, nyanyweye mu buryo butateguwe. None se uyanyweye gute? Negewe. Habe n'agatonyanga igikombe cyanjye kagiyemo. kicyuzuye, we cyawe kigiye gushira, ndagotomera. Wabyumvise ko yamuguje? Ariko bwa mbere nawe sinzi ahantu wayabitse. Buri joro ntananyweye. Ndetse washyiraga mu matama gusa. Kandi ibyo ntabwo wabimbujije, bigeze ubimbuza se? Haguruka ubyine Imana, haguruka, ndakugirira. Ubwo ni inyarwanda, nabyumvise. Haguruka nyine utere indirimbo. Byose ndaririmbira. Njyewe ntabwo nzizi, njyewe ntabwo mbizi. Rero tureshuwe, mariage yahomba. Ubwo tugiye kuririmba Uvira Tombe, niyo nzi. Ntacyo, ndayibyina gusa igisirimba se. Giseke Tombe, haguruka nyine. Ubwo se wayibyina? Ko ni kugufasha. None se Sawa. iyo ndayibyina gute? Kubita unyeganyeze, nta ribi. Ibintu harimo no kumpima. Ngaho reba iyo uririmba ushoboye, ngaho ririmba wenyine. By the way, ririmba indirimbo ya korali y'iwanyu. Ndwaye inkorora. Upfa kuririmba, nta ribi, twumva ijwi ryawe na. Oya, ndabyina aho kuririmba. Urabyina ubuhe bwo intuza? Ndabyina. Ririmba indirimbo ya Mbonyi. Mbonyi. Ivuga ngo Kiswahili kizi. Ntabwo nkizi. Umwana wanjye yajyaga amwita ngo ni Yesu, nyina siri naye Yesu. Yamwitaga ngo ni Yesu. Yapfa kubona Mbonyi hariya bitaga ngo dore Yesu ma. None nawe uraririmba iyihe? Yewe si ubu ndaririmba n'ibicurane. Ese ubu niyo muri korali yanyu nta n'imwe uzi? Ndazizi. Okay. Ariko ndwaye ibicurane. Pfa kugerageza. Oya, ntabanzishe, bagira ngo korali yacu turirimba nabi, kandi n'ukuntu duhogoze. Urumuri, Urumuri, korali Urumuri, ndabashuhuje rero. Ntacyo barica, ngaho gira murika turebe. Ntacyo batora. Ntacyo, murika. Murika. Urumuri, ngaho ni rumurike. Urumuri, tugira indirimbo nkunda. Yego. Ivuga ngo, ngiye kuvuga nyine agace gato. Nta kibazo, ndo nakaririmba. Tuba tuvuga Yesu. Basi uririmba igitero kimwe. Ndavuga akanyikirizo sha. Naribi. Wagira ngo dirije unteranye nawe. Naho se nyine ninde harya? Narundi. Chérie, ndeka mbyine. Ntanjyana urabyina ni gute? Ugomba kubyimenyera. Ndi kuririmbana nabyina, ariko mfite telefone nabikora sha, ndirimbira. Iyihe se? Mbese mba mu rumuri? Oya, pana iby'urumuri. Cyane urimo uratinda, man, urimo urica umukino. Ahubwo wowe ndirimba iragiye. Iyihe se? N'agakorasi ntacyo ndagasirimba, twagiye ankura mu None mavuta. Dore umwaka urashize. Yego, babare. Kandi ubundi uratashye. Twongere Byina ariko twishime. cyane nyine. Ehe, tuneze ariko ubundi ndakuririmbira nkande? Niwe wiririmbira. Ndava mu kibuga sha. Gira vuba se nyine. Suko wantera Bonane. agakora. Ngahoze. Bonane. Komeza, baturarwanda mwese. Bavandi, natsinzwe. Urananiwe. Ndananiwe, mama Mugisha, ndananiwe. Ntabwo dusirimba ariko nsanzwe Mbabarira. dusirimba ka Noheli. Genda gufasha, watsinze. Uzi ibyo umaze iminsi unkorera. Ifu twarisiganye se rata, nshuti zacu. Sandrine namutsinze ku igi ndarirya, bituma agira akantu k'agashiha. Amazi sinzi ahantu Amazi yashize. nanyweye. Njye nananyoye, none ikintu kimbabaje. Nasa murebe. Ntayo pe, urumva, emera ko watsinzwe basi. Oya, ariko nsinzwe kuri round ya kabiri, ku mukino wa kabiri. Yego nyine, niho emera. nsinzwe. Emera. Ariko wabyishe twebwe Ntikize. tuvoma dukeya, wowe wahise ubivomera rimwe. Njyewe ibyo ntabyo wari wambwiye, ama conditions y'umukino ntayo wambwiye. Njyewe ko nakubwiye ko condition y'igi ari ukurya, ugiye kuyagira gute ayo Ngiye mazi? kugira. Arangiranye n'imikino. Turabashimiye, sibyo, ko mwakomeje Ngayo nguko. kudukurikirana. Tuba tugira ngo turuhure no mu mutwe, nta mpamvu yo kuzana ibintu bikomeye gusa biremereye. Tujye twiyoroshya, tunaseke, sibyo? Hari ikibazo se? Tunaseke, twishime, eh? Twongere iminsi yo kubaho. Dore muri kubona ko turi no kugenda dukecura. Turi gusatira no Turi gusoza gusatira umwaka. imyaka, turi gusatira no Gusatira imyaka. Turi gusatira ya myaka nyine y'izabukuru, tugomba no gucanga, kwicangamura. Gucangamukisha. Tugacangamukisha, tugasa n'abishimyeho gatoya. Turabashimiye rero ko mukomeje kudukurikira no kubana natwe. Hari ikindi dushimiye ngo babwire? Nasezere nanjye. Basezere. Inshuti zacu, mwakoze kubana natwe kandi dukomeje kubashimira urukundo rwanyu. Ni ukuri muri abantu b'ingenzi kuri twebwe. Yego, mwakoze cyane rero. Imana ikomeze kubarinda, mukomeze kugira impera z'umwaka nziza, mukomeze muhahe muronke. Kandi umwaka wa 2026 twifurije ishya n'ihirwe. Kandi tuzababone, tuzababone, tuzahure 2026. 2026 tubafitiye ibintu byinshi kandi byinshi byiza. cyane, kandi tuzakora cyane. Tuba turategura. Turimo turategura, tuzakora tuzabategurira cyane. ibintu byinshi Dufite ingamba byiza. kabisa, ntabwo tuzatezuka. Tuzabazanira abakunzi banyu benshi, harimo Kamariza. Yego, muramuzi kuri Kamariza TV Show. Yego, tuzamubazanira kagati aho. Kamari, turagushuhuje. Turagusoje, turagukunda. Abaredizi, uradukurikirana. Turagukunda cyane, dukunda urukundo dukunda, dukunda ukuntu adukunda. Noneho n'abantu bashaka kwamamaza rero, Mbabwira. wababwira ngo iki? Muze tubamamarize, mwe mufite ibikorwa, mwe mufite ibirori, mwe mufite ama shop, amakampani, muze tubamamarize kugira ngo ibikorwa byanyu birusheho kumenyekana. Kumenyekana. Kandi mu by'ukuri turishimye nk'abamama kandi tumeze neza. Imana ikomeze turagire kandi iragire n'abafana bacu n'inshuti zacu. Imana ikomeze ibabe Turabakunda hafi. cyane, Imana ibagirire neza. Bye bye.